Ah, ibyishimo ari byinshi. Kabisa kabisa ndishimye ku ikipe yanjye Police FC. Ah, uribuka ejo nina nabikubwiye. Nakubwira ngo nta mwana ukura ngo yuzure iki. Ingobyi uyu munsi Kiyovu irani nani Police irashimishije bikomeye. Ubonye ibitego dutsinze, ibitego bine kubusa. Ni ibitego nta zindi kipe zirabitsinda. Naye ku mwanya wa mbere. Wayonye. Ewana, jewe fana Police ndi umwana w'Ibugesera kuruha. Niyo mpamvu njyewe nzagwa inyuma ya Police FC n'abashonje n'abamaze eba Police nzayigwa inyuma ndagira ngo ngutume umbwirire bari abakinnyi ba Police ko tubakunda cyane turabakunda ewana nawe turagukunda urabizi ebana tipeteri ni yacu ntabwo twayireka uva Police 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 tuzayirwanirira tuzayirwanirira haba ku mugoroba cyangwa si ijoro ryose Police mi yacu tuzayirwanirira ruya ruya itsinda ndayishimiye yari nta itego ariko baracitse ni narateguye ibitego icumi ariko baracitse ariko icyo nshimira abashami veza ntago yirara kuri match yose cyo dushaka na amanota atatu nari mfite umunyo nyo kari ubanze mu kipe ya gatatu ariko abanye mu kipe ya mbere ko dushaka itsinzi y'imitego byinshi tugakomeza tukayobora championa icyo nose baba kinyamakuru aho muri hose ntimuzanye kuva mu Police FC ntabafana igira Police FC ifite abafana benshi kandi b'intwari uburagwishi ntibugira umusururu cyo dushaka ni igikombe cya championa mu bikombe bine byakiniwe mu Rwanda dufite bo bitatu cyo dushaka ni champion amarira amarira yabayavo kaza yanagorwa no kwa nyiranuma amarira amarira yabayavo kaza yanagorwa no kwa nyiranuma ubutumwa tujya kuyi gikono iyi Police mubona abanyamakuru mugende mubwira amakipe yose ikipe tuzahura nayo tuzayibamba uko twaguze neza umutoza nawe yarivuguriye ubu ngubu asiga azi 11 be n'abasimbura ubutumwa ngiye kubuha Rayon Sport nkabuha na gikona kiriya gikona nzagipfura amazara cyushye we yagopfore gikona we amazara cyushye igikombe cyaka n'icya championa idana wabimenye n'icyamara turagishaka.